Nk'aba ngaba kweri, ko ari byo mba mbavuga kweri kweri, nk'aba ngaba mubageze hiye. Kanze muhamagara ariko. Ah, okay. Yego, ariko nkawe kweri, nkawe ko ari ibyo umuntu aba avuga avuga, ubu bikaza byivanga, bikivanga, bikanivangura. Nkawe nk'ubu ngubu ugeze hehe? Uzi ko iyi filime ndagira ngo bose ari kunshyiraho igitutu ngo filime ninyigire vuba vuba. Ntamwe muracyari mu nzira? Nizere ko uri kumwe n'abandi, ariko murimo murazana, kuko ngenda ndagira ngo filime tuhite tuyitangira, nanateguye ahantu iri bushutingirwe. Bimeze bite nkawe kweri? Oya, banguka wana. Nizere ko uri kumwe nabo bose, ariko yeee, cyangwa rwose banguka. Mubanguke, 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 dukore, dukore, dukore. Kambanza mwiriwe ariko. Hanyuma se igihe umuntu aba yabahamagariye, ntamwe kweri, ko ari byo umuntu aba avuga mukagira ngo arababeshya, nk'igihe bose arimo arayishyiraho pressure ati nkeneye filime amasaha 5 byonyine, urumva? Ariko njyewe mfite akabazo, igihe tuba twatindiye nta moto zacu. Nkawe rero kameramani, kamanze nkubaze. Nuko nawe mutanga amafaranga y'ubuzima. Ujya mbanze nkubaze, igihe twavuga naguhamagariye ni zana abakinnyi, zana abakinnyi, mubanguke, mubanguke, ahubwo wowe ugatangira kuzana ibintu by'inoze. Umva rero, ngiye kubanza kwandika ku rutonde hano, urumva? Hanyuma urutonde mpite ndumwoherereza kuri WhatsApp, hanyuma narangiza arebe amazina yanyu, arebe amasura yanyu, hanyuma ubundi tuhite dutangira dushutinge. Nyine tubwira Mva kameramani, kandi ni nguyu yahageze. Bo, vuga amazina yawe. Tokyo. Wowe? Nirundamo, reka mbanze ndebe niba barya. Rundamo kameramani, okay. Wowe? Janet Anna. Bo, Ana, Ana. Wowe? Ni seriye ngiyi. Seriye, seriye. Nizere ko mu byo ugiye gushutinga hano byose uzi kuba uri seriye, urumva? Ibintu nk'ibyo ngibyo. Nibyo. Bo, twagiye scene ya mbere, episode ya mbere, seriye Tokyo, bari mu rukundo, action. Supposed to hear of this. You will move out of this house. Ariko mwabicucu mwe mwebwe, ariko muri ibigoryi, muri ibicucu, muri ibiki? Mwe murimo muraganira, muvuga filime, mwateye kamera mu mugongo, ibigoryi gusa nk'ibi ngibi koko. Muri nkamwe mukomoka yesha yewe. Rero agarara neza, ntabwo ureba ko kamera iri hari? Kameramani, ibyo ngibyo bavuze wabifashe, bisibe, bikuremo. Ariko se mwe bimeze bite? Kumva uri gukoresha kamera ya telefone? Iyi si telefone. Ni iki se niba ari iki? Kamera. Ujya wumva diyama, wumva diyama ziriya bacukura mu mazi. Ntabwo ari telefone wawe. Ni iki se? Urabona atari telefone? Oya, reka mbanze nanakubwira, aba ni abakinnyi wazanye, ni imitungo iza kumeza hano. Kamaze nkubaze, iyi si telefone? Ni kamera. Ni iki se? Ntabwo itandukanye na za telefone. Aho bitandukaniye ni he? Ndaza kukwereka ukuntu uburyo ki telefone yanjye itandukanye n'izindi telefone. Iyi kamera by'iki gihe Aho byisigaye byarabaye. Uranyongera, uranyongera ndi uranyongera. Kamaze nkubwire kamerama, Gira hano. amafaranga naguhaye n'ukuntu barimo baranesha umutwe, ntabwo wambwira ukuntu uri gufatisha telefone. Siko njye byari byanancanze, ahubwo kumbi kirimo kirafatisha telefone. Reka nkubaze, buriya busa bwawe bw'ubuceri wampaye nibwo bufite confidence yo kuntebereza telefone? Iki ngiki wanuza, kamanze uve hano. Ni iki zayi zirimo? Kamanze nkubaze. Wumvikane. Umva, mbanze nkubwire njyewe amashusho kumvikana, amashusho ya ntabyo. Umva, amashusho aramutse atagaragaye neza, ku izina ry'Imana do bure mama ndahita nguhanyuka. Fata amashusho neza. Umva rero nawe usasa, urumva? Ibintu ndagira ngo ubikore neza, urumva ukuntu? Umva, banza utuze se, banza unyumve. Urumva ukuntu ugiye kubikora? Ugiye gufata umutima wawe, urumva? Uvange n'ijinyori ho gakeya, urumva? Banza unyumve. Urawuvanga n'ijinyori, ariko ijinyori riza kuba rifitemo akantu k'akoba. Akoba ntukegereze umutima cyane, banza unyumve se, urumva? Akoba ntukegereze umutima cyane. Hanyuma amarangamutima aze kwivangaho n'akoba gakeya, ariko iseseme, ubanza unyumve, urumva? Hanyuma. Iseseme rize kwivanga n'akantu k'ubwoba, ariko umutima ntuzamure cyane. Hanyuma ururimi ruze kuba ruri mu kanwa ariko utaruhekeye, utarutiruma, urumva? Hanyuma amenyo aze kuba atari adafatanye, urumva? Uri kumva neza? Hanyuma namara kuba adafatanye, uze kusa nkaho ugiramo akantu k'akoba, isereri, ijinyori n'inuza bize kuba biri kumwe, ariko ntugire ubwoba cyane. Hanyuma ubwoba ufate akoba gakeya ukavange n'iseseme, iseseme bize guhererekana n'inuza n'isereri. Numara kugira isereri, nibwo urahita ubwira uyu nguyu. Nawe rero namara kuba yagize isereri, uri kubona ko isereri igize ayizamuye, urahita ugira uti, urumva, urahita ufata ya sereri yiwe uyivange n'iyawe. Hanyuma nurangiza uzamura akantu k'akoba gatoya, uhita ukavanga n'ibihaha. Hanyuma igihaha nicyo kiri buzamure ibyunzwe. Ibyunzwe nibimara kuza, wumva ko umupira umaze gutota, hanyuma nawe urahita uvuga ati: "Ndumva nshaka kujya kugira ute? Kujya mu nzu." Hanyuma nawe namara kukubwira ngo, numara kumubwira ngo arashaka kujya mu nzu, nawe urahita uvuga ati: "Eh, ushaka kujya mu nzu niyi." Hanyuma uhita ufata nkaho muri romantique, urumva? Izuba kwa kundi riba ririmo riragera. Cameraman, ako uri ikigoryi wowe, urimo wowe ndi kubwira abantu script turi bubahereze, hanyuma warangiza ukagira So ngiye kukubeshya, ibyo bintu byawe nta n'ibyo numvishe. Niba ari nuko mudirectinga, muzabyihorere. Okay, nimba utashoboye kubikina, pira muri filime nzana abantu. Ndabiretse. Ngwino ukine muri scene yari ari gukina sha, urumva? Hanyuma rero wereka amazi nkubwire, urumva? Script irahindutse. Ibyo uriya yari agiye gukina, we ntabwo ari byo ugiye gukina. Wowe wumva ukuntu ibintu ugiye kubikora, uranyumva? Akundi uri ready? Ndabyumva, mama. Okay, ha, ako kantu k'amani, urumva, niko ugiye guheraho, urumva, uzamura amarangamutima yawe. Hanyuma amarangamutima yawe namara kuzamuka agiye kugera ku ntuza ku ndiba y'umutima, uhita usa nk'ufata umutima uhita uwusuka. Hanyuma ya marangamutima amanuka agende ahita agera ku ntuza, kuri inuza harya mugeranye babyeze ingano. Jamani, ugeze kuri nyababyeyi, uri umuganga? Mva, reba akazi kakuzanye nawe, uranyumva neza? Ndaguhemba, ntabwo mpemba kuri ibyakuzanye, urumva? Urumva ibyo si Yosefu ni gusa. Dore nk'ubu ngubu ibyo nababwiraga, bose arampamagaye musi. Allô boss. Ariko se nkawe ngiye mba nakubwire ko ibyanjye bishaka biba bimeze bite? Yeee. Umva nkubwire, filime yarangiye ubu ngubu. Cameraman yahise ayeditinga, akimara kuyeditinga rwose twahise tunauploadinga. Ubu bimaze kuzuza ibihumbi, umva, views 71,000 kuri YouTube. Rwose umva, iri kurebwa cyane kandi sha Twakoze pe, twanavunitse kuri set. Ahubwo nagiraga ngo wongere akantu nyine, akantu k'agashahara nyine, kuko abakinnyi rwose bavunitse kuri set. Ye, ugeze nk'10,000 nyine byaba bibaye da. Ye, si byose nyine nkubwira rwose. Umva, ntago umva, ahubwo se ugira ngo, ahubwo ugira ngo iyi video dukoze igize 11,000 views, mu kanya bigize 178,000 da. Ye, yamaye nka data, na ba bandi bo hanze y'ibihugu ahubwo bagiye kuzaduhamagara, na ba muri Hollywood ubu bagiye kuzaduhamagara batubwira ati: "Muze mudukorere filime." Na ba muza na baca kicana, bariya bose da. Yamaye kugira ngo video ubu ngubu niri, iyi video iri guhitinga. Ahubwo njyewe naketse tukisohora, naketse ko connexion zise zibura mu gihugu. Yee. Sawa, ubwo ntacyo, turaza gukomeza kuvugana. Reka nkomeze mbikavaringe. Yeee. Bo nizere ko nawe wowe uri ready, nawe nizere ko uri ready. Ibyo nababwiye nizere ko mwabyumva. Cameraman, uri ready? Twagiye. Ya, kamera irazimye rwose. Ayé mi tèmi Gize? bá mi. Wayicaginze se? Oya, ibyo nakubwiraga wakuruguteye neza, urabyumva? Oya, nawe wari uri kuvuga nk'umuntu uri kogeza amazi. Iki cyo Baje n'ubundi cyane. gushootinga nta matara. Ariko ubundi ubukamba ako rero kutagira iterambere nabyo sinzi aho biba byaturutse. Rero niba mudakomeza gushootinga, mutubwire twitahire. Ushatse kumbwira ko twatata twishyuye? Ntabwo byavamo, natwishyure twitahe. Amafaranga se, amafaranga nyine, amafaranga ndumva ari kuri mobile money nyine tu, urumva? Reka ndebe amafaranga. Are you sure, Emmanuel? Siko bimeze se? We mugumye aho, ndaje mbishyure. Oya, cyangwa Kuri iyi.